Gatanu gukuba gatanu. Gatanu gukuba gatanu se? Mwe mwaze kumvugiramo mwebwe. Mureke mbanze Ese nikube. mwacecetse aho Mureke ngaho? Ni uguteranya cyangwa ni Ni ugukuba? ugukuba. Yewe, uburetse. Gatanu gukuba gatanu ni gatanu. Ubwo gatanu guteranyaho gatanu se bwo ni kangahe? Gatanu guteranyaho gatanu ni 10. Gukuba mbese nibyo utazi. Ntabyo nibuka. Iyo ureka nkakoresha phone busimba mbimenye. Icyana. Icyana se umbonyemo mushiki wawe, murumuna wawe cyangwa mukuru wawe cyangwa icyana cya so? Gasongoza ibisongo bya gasongo, wisanze isoro urakora soso sekura musiga amase ngo yasariye sara wasaze. Gasaza usiga amase ku isahani yawe, Imana guhahamura guhata amabuye uta umutwe nk'atamari gatunga watunga. Gatunga utunganirwe tumukunde we karonja gukubu kuba kabuno kabiri kabera gukange ugakukuza nk'umukanishi wa karawe. Gakarakara ukaye mu gakayi kabiri kabegeye kananjya gukubita ukumbagare nk'umukungu w'ikantarange. Ubundi urambaza iki? Nkubaza iki? Uri kwiga se? Nese uri kubona ndi guhamba imbwa cyangwa urabona ndi guhinga? Ntabwo uri guhamba imbwa, nturi no kwiga, gusa nakubazaga nimba uri kwiga. Umfashe kwiga se cyangwa uze kumfasha muri examen? Ariko ndi kwibaza ikibazo kimwe: ubundi habaho abasirikare b'incyanutsi nkawe? Ubwo se ubonyemo icyanutsi? Ahubwo n'uri incyanutsi gusa, ureba n'ibitakureba. Nk'ubu ko nsanze hano nicaye ndi kwiga, kuza umbaza ubusa biri bukungurire? Nyine kutikurana no gutongana tubyihorere. No. Ishwi ni ififu uretse gato ishwi ifuri ifuri ishwi. Ese ushaka kuvuga ngo iki? Nshaka kubabwira ngo ishwi ni ififu. Inuzi turebera. Ni ifi. Eha, sinzi umuntu numvisha abivuze, aravuze ngo ishwi ni ififu. Nana Kafra.